impamvu y'amatora gusubikwa noneho yabonetse kandi ushe niyo twababwiraga ariya yahise yisobanura ni uko imvura yaguye ahubwo roko government yagiye kubabwita mutegura amatora tubona abayobozi b'umujyi cabinet itaraza ninde bamukubita ibirenge bamukubita akanyafi ku kibuno ku birenge yababara cyane bakubite mu birenge kuko buri hari ukuntu ubwenge burushya amaguru umujyi wa Kigali ufite ikibazo cyo kubaka buriya bari baragifashe bakigereka ku mutwe w'amabwa n'amaguru nawe agitera amapinaakirukankanaga koko muri iyi manda bamwera arangije ntabwo tuzi icyo ashoboye gukora ariko murimo murabona n'ubwo hashobora kuba harimo kwiga ukuntu uyu mwanzuro bari buwandike barandika ko muventura w'itari hari noneho nigera hani tuwite noneho kuri iyi nsho ndubahiriza ibyaganiriwe ntahari biraza gusaba kumva umwandiko neza ngo tumenye gusa ikigaragara ushobora no gusanga inama itararangiye iramutse yarangiye umuhungu wacu yaba yazamuye ngo yari iminsi none se ubundi wamenye igihe yagendeye umuhungu wacu usakabati akabati kuri urwo rwego rwo samu rero kanwereke mu byuvuga batarabona barambwiye ati kandi umanuke ibyo bintu byiyandika ryawe ubugabanyije hashobora kuba hari ibiganiro byateje impaka umwanditsi akaba yibaza ati nandike se ko muvuze ko cyangwa mbe ndetse muracyavuga ko cyangwa bageze muri iyi myanzuro n'ubundi ruhande rwa Kongo ruravuga abo bantu bakatiye ahubwo kuba umwe abaduhaye tukajya kubashyira mu bikorwa igihano Muhime Investment Company MIC ngaha mwizingiro ry'ubukungu utigute rero ngwino bakugurisha inyubako z'ubucuruzi ibiro na za appartement ubundi faranga ritangire kwisukira nyiwawe ukimara kugura inzu yawe uhita uhabwa icyangombwa cy'uwo mutungo uhereye ku mafaranga miliyoni 20 uraza ugahitamo umuryango ushaka ubundi ukishyura cash bitihise bakaguhuza na banki kaguha inguzanyo mu buryo bwihuse ku yandi makuru mwagana sosiyete ishinzwe kugurisha Leo Limited cyangwa se mugahamagara kuri 0794 411 645 no kuri 0794 411 391. Ahubwo muvuza amatora impamvu y'amatora gusubikwa noneho yabonetse kandi ushe niyo twababwiraga hariya yahise yisobanura ni uko imvura yaguye ubushize nari nabibabwiye ni gute komisiyo y'igihugu y'amatora itegura amatora ikayashyiraho igashyiraho itariki nitaramenya cabinet itaraboneka ngo haboneke bariya abajyanama kuko bari abajyanama bagomba kuba bahari abatowe n'abagize njyanama z'imirenge bakaza basanga bariya bakitoramo nyobozi na ntuso none se ubundi mu bakora amakarendari ya neke mu komisiyo y'amatora basigaye bafite guhuzagurika ugomba kumenya neke isabwa n'inzego z'ibanze kubategurira amatora bitewe n'ikigezweho ntabwo neke ariyo yitangwa ibabwira iti muze mutore ariko irategura igategura buri rwego bitewe n'aho izi abatorwa n'abatora baturuka ahubwo roko government yagiye kubabwira iti mutegura amatora tubona abayobozi b'umujyi cabinet itaraza ninde ko na minisitiri atarahari wirengagije nyine ku kantu kuko hagomba kubanza kuboneka ba cabinet bamukubita ibirenge habayeho kwibeshya bamukubite nk'akanyafi ku kibuno n'utuntu tumeze dutyo ngo shadada avuze ngo iki bamukubita akanyafi ku kibuno ku birenge yababara cyane bakubite mu birenge kuko buri hari ukuntu ubwenge burushya amaguru asa buriya yaba ataragakozweho ahubwo akabuno ko ntacyo n'iminsi ishize oya akabuno urumva ntibagakubita nibakubita ibirenge ubwonko buzajya bibwira ngo genda none ibirenge bimwe biti uranshuka unyohereza aho ntakwiye kujya bakambana wigaramiye bakubita ibirenge cyangwa neke turayirenganya hari impumeko ye yarahawe ariko none turi mu bihe by'amatora rega nuko wenda bashobora kuba barabibaze nabi hari impumeko ye yarahawe ati muzategura iki gihe tuzaba twarabonye abo bajyanama bandi oya hari umuntu wavuze ngo basohore itariki yo gutora hataraboneka abajyanama na cabinet itaraza wiyarakishe uko bakidefanda kose baza bakagisiga gikotori tuba twababonye n'uduki tuba tumeze nk'uko tuvuze ubuhuha muri neke dutuma rimwe na rimwe yisanga mu makosa y'utuntu runaka ngewe ikibazo mfite ukajya mu mujyi n'ibibazo haba harimo icya mbere kuko iki kintu cy'abajyanama bava muri bazanwa n'ibiro bya PM na perezida baje vuba wibuka ko atari ko byahoze ntabwo hashize imanda yose irashize
Oya, ntabwo barubingisa baje ariko baturuka. Oya, abo baratowe bisanzwe. Aba bari bariho niho harimo abaturukaho. Ba, eh baje. Rero 2028 na bashyira 5. Yewe nabyise ngo ntabwo ariko babimenyereye uriya nyine y'umuntu atarakosa ntamenya gukosora ariko hari tuba twababonye tuhanakosa ukora burya ariko twabitegereje kubareba byo turabarura buriya nibagi ntabwo hari ntabwo ntamuyoberwa buriya ndamura nkamwitegereza nshaka biriya nza ariko irimo mubana byumba byinshi ahubwo inzu ikigaragara iri ku mapine aga yakorerwagamo n'ibundi n'ikindi kigo kigenzura n'ibintu by'amapine n'ibiki byose bashobora kuba yarasize umuzimu wo muri rura yasigayemo kuko ntagare gusa rero katuvuga gusa ikigaragara ni uko njye mbona komite nyobozi ari ya yindi izagaruka iragaruka kuko na Martin yaciye dore urutonde rw'abagarutse arimo bajyanama inyarugenge hari uwitwa Bwana Fulgence Dusabimana hakaza Bwana Samuel Dusengiyumva meya w'umujyi na Madamu Flavia Gwiza Bwana Christian Mugenzi Kajenjere hano kwanditse kajeneri yitwa Madamu Marie Grace Nishimwe na Bwana Jacques Ngarambe kubonye harimo abarikitekite benshi icyo bivuga umujyi wa Kigali ufite ikibazo cyo kubaka ikibazo cyo kubaka buriya bari baragifashe bakigereka ku mutwe w'amabwa n'amaguru nawe agitera amapine yarakirukankanaga koko abenshi wa mugani wa Samu ndabona ari abagiye barize ibintu bya architecture ndetse ahantu hakomeye ni za Massachusetts Institute of Technology Cambridge ikintu gihari umujyi wa Kigali uje kubaka icya kabiri muri iyi lisite yagarutse Madamu Solange ya none ntiyagarutse harya bari bagiye mu kwa kangahera hari n'amezi angahe ashizera kashizera umwaka uhari umwaka ntawo ariko oya ni nk'atatu cyangwa ane none se babonye yarangiye none se Rubingisa yagiye mu burasirazuba ryari n'ubyibuka turamegeye aya none yaziye nibwo aya none yaziye sibaje babasimbura umwaka ugiye kugira ahubwo twari twabuze uriya yahinduriwe imirimo Bingisa Scoff ujya kumubaza uti none inka n'ibinono urabirubanute n'uburengero bikura mu nka uburengero bukura mu binono birugenda bite byarangiye inka bazikuye mu burenge neza n'ubugenzi bukuru burenge mu ntabwo yagarutse ariko buriya ashobora kuba agiye guhabwa indi mirimo cyangwa se umusada babasabaga muri iki gihe cy'inzibacyuho yarawutanze ashobora kuba yaranatanze n'igitekerezo tuhakeneye gushyirwaho ibiro by'umujyi wa Kigali bishinzwe kuvugana n'itangazamakuru n'isakazamakuru icyo gitekerezo akaba yarakizamuye mugenzi we akahita habonera umwanya umwanya yarawusanga ngo ahubwo wenda bikaza korohera uriya mwanya wari usanzwe ku isoko n'ubundi ntuzi ko habagamo gurinome wa nyine kuva yagenda umwanya wawe warasinziriye uziko ibintu byabaye ku itariki 14 z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize niyo mpamvu twumvaga nta mwaka urimo nyine iyo nyine nta wundi ariko amezi atatu nyamara Solange yararambye ku butegetsi ayarida aya njyanama yateranye uzari gitateranaga ibi kenshi reka n'ubujyanama bariya nta kazi kaba kari wewe uzajya mu mahoteli aba handitsemo bodia iri hano imaze n'icyumweru cyumweru amabodi ahora mu mahoteli umujyi wa Kigali rero si uko habaye bodi za beneri za rssb inzego z'ibanze zihora mu byumba by'inama ego z'ibanze abantu baraziganira ntibazizi wo gacuke aha rero n'ubundi Samuel arabameya
Ego, magana tatu kwijana. We na Fulgence. Ese, ko mu matora yabaye nigeze kubona hari umuntu ngo agize amajwi magana atanu n'ibindi, ari amajwi bayabara bate? Eh? Ari amajwi bayabara bate ko nabonye abantu babagize amajwi magana atanu mirongo ingahe? Magana atanu mirongo ingahe heze? Mu matora y'umujyi wa Kigali ubushize. Uheruka? He. None se ni abajyanama b'imirenge ngira ngo uvuga. Bose baratora se? Abajyanama b'umurenge ni batora njyanama ya ntuza. Njyanama y'akarere. Njyanama babiri bazaturuka mu karere. None mu karere bakajya mu mujyi bakitoramo. None se wa mubyeyi wari uhatanye na Samuel biyamamaza kuba meya, sinabonaga yageze ngo amajwi mirongo icyenda n'ibindi. Hanyuma? Samuel akamukubitira areba inzoga akagira muri senyisi. None se icyo cyuma kiba kirimo abantu magana arindwi. Ntabwo wibuka se abantu bari barimo? Ku matora ya Samuel? He. Dukurure turebe se? Sha tubikurure turebe da. Ibyo ntabwo turi bubura ni ubwo kabineti niyo yarebye nako ibiro bya perezida nta n'ubwo ari kabineti. Itegeko rirabimwemerera perezida ko yabagabanya cyangwa akabongera. Asanze ari ngombwa. Ikintu cya mbere ni uko bagiye kugaruka kandi koko Samuel agomba kugaruka. Ntabwo turamenya icyo ashoboye. Yes. Reka nabibogeye ubu ngubu. Ubushize yego. Ku itariki 15 z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize. Samuel Dusenge yumva yegukanye uyu mwanya ku majwi 532. Ubwo inteko itora igizwe n'abo mu tugari, abo mu mirenge bose ni. Mu gihe Rose Bagumba bari bahatanye yagize amajwi 99, ayimfabusa abarindwi. Gutse. Uko pe? Gutse. Ariko bari benshi mu cyumba cy'itora. Yatsinze. Ubisomye. Ngewe nkubwiye ko Samuel Dusenge yumva yari yagize amajwi 532. Ari ngize ngo 99 ni kwijana. Mu gihe Rose Baguma yari bari bahatanye yagize 99, ayimfabusa abarindwi. Kanze mpamba. Ariko rero Baguma nubwo yari marene. Yari yamugeretse kandi ubundi ba marene nta rore baba bafite, usanga afite rimwe abiri. Nka ya majwi yo mu nteko atatu. Atatu se. Cyangwa bose ahise yamuharira. Reka nze mpifototeho murebe abantu bari bari mu cyumba cy'itora ukuntu banganaga. Bari benshi. Ni ikivu. Urumva ko ni njyanama z'utugari zari zahari. Birashoboka pe. Ngira ngo ubwo ni njyanama z'imirenge. Urumva kugira ngo umuntu agire amajwi 500 abatoye uko bangana. Urumva ni abajyanama b'imirenge bose bazamutse. Banabibara ugatumimenya. Kuko imirenge yo mu gihugu cyose ni myinshi. Nka Gasabo yo ni ngira ngo ifite 10 n'ingahe? Ni 50 n'ingahe hari n'icyenda n'ingahe imirenge y'umujyi wa Kigali. Benshi rero. Kuba bangana batyo nta gitangaje. Ikintu gihari muri manda Samuel arangije ntihagire umuntu uza kutubwira ngo Samuel azi gukora iki. Ariko yari mu nzi bacyuho da? Nibyo turimo tuvuga. Ntabwo tuzi icyo ashoboye gukora. Gusa amaze imyaka myinshi muri local government. Dutegereje rero kumenya, uranyumva? Turakumva neza cyane. Dutegereje rero kumenya icyo ashoboye, ubundi ngo agiye gukora. Nibwo agiye gukora, nibwo tugiye kureba Fulgence. Fulgence ni tunamuzi, buriya njye na Bebe ni ifoto, ndavuga ko agiye n'uyu cyangwa n'uyu. Rezo ko ziri kwanga. Ubwo hivanzemo ibirunga. Harimo ibirunga, imisozi y'ibirunga byakubisemo birasekuraho bikagaruka byacikaguritse. Ubu muranyumva? Yego. Nari mvuze ntabwo turamenya ibyo bakora na Fulgence, bamwe abaturage ntibamuzi kuko nanjye ni umuturage w'Inyarugenge ariko simuzi. Ariko buriya ubaje mu mirimo rero tugiye kumenya bashoboye gukora iki, bakora ibingana iki, bakemura ibihe bibazo, ubu bagiye kujya mu kazi. Mu by'ukuri ubundi bari mu bintu byo gutegura amatora no gufasha inzego z'ibanze uko abaturage bibaruza ku marise y'itora, abaturage mbese byari abaturage. Byari abaturage. Ubu bagiye kubaka umujyi. Bagiye kubaka umujyi no kwakira ibibazo by'abaturage ubundi bateguraga. Wariyandikishije ku ntuza n'ibiki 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 bintu nk'ibyo. Ureba bagiye mu mirimo ureke za nkuru mwarimo. Fulgence yaje kuri uyu mwanya mu kwa gatandatu.
Yaje muri uyu mwanya mu kwa gatandatu. Uyu mwaka. Eh Green we yaje aje vuba. Urumva imishahara ni nk'umwe birariye. Itatu da. Imishahara bari mirimo. Ariko ni mwe dufite sura ya kazi. Icyo nicyo kimwe abantu bategereje ahubwo reka mbibarize. Inkuru y'u Rwanda yaheze. Araye dutegereje. Guterana kwabaye guterana. Ariko murimo murabona nubwo rubanda nabuze ibimenyetso simusiga bivuga ko umuntu ariyo ashobora kuba harimo kwiga ukuntu uyu mwanzuro bari buwandike uwitabiriye inama ntavugwemo kandi akagaragara ko yemeye akaza kwemera ataritabiriye ubushize yatubwiye ko adashobora kubahiriza ibintu atatumiwemo ku buryo biza kurangira banditse ngo impande zirebwa mu mirwano zemeye ibisa ariko inama y'iminsi ibiri iragorana kwandika imyanzuro yayo impande zirwana nyine ikibazo gihari barandika ko muventure w'itari hari noneho nigera hano tuwite noneho kuri insho ndubahiriza ibyaganiriwe ntahari barashaka indi zindi nzira babivugamo nyine nyamara hano katurebe umuntu nyamara hano umuntu ashobora kadutegereza niba nta muntu kandagira umuzamu ariko uyu mwandiko ushobora ko wagoranye bakajya babona harimo inyamaswa zitagomba kugaragaramo kandi bagasanga ziri mu byigwagaho sanga ni zimwe mu nkuru nyamara honda ikibazo rero gishingiye aho cyavutse cyavutse siriya siri kuri iyi kuri ku mwanzuro ukuntu uri busoko barasohoka bavuga ngo iki wa mugani wa ya mikino y'abana bajyaga baririmba ngo uzagenda bambaye iki hano ndabona bananiwe kutubwira icyo basohoka bambaye biraza gusaba kumva umwandiko neza ngo tumenye gusa ikigaragara shaka no gusanga inama itararangira inama yarangiye sho yari ndendera bizamutse yarangiye umuhungu wacu yaba yazamutse ngo yari iminsi none se ubundi wamenye igihe yagendeye ngo yari iminsi ibiri ariko se kandi umuhungu wacu saka yongera umuhungu wacu saka nta kabati kuri rwego rwo samu rero kanwereke uruko iminsi itari ibintu nk'uwari inkuru wo umuntu washaka kubona ari inkuru ishyushye yavumbuye ndagira ngo barakuririmo mubyo ubuga batarabona eeeh sindi hano se ubuga batarabona akavuga ati ubushize uyu mwanzuro waranduhije kuwusobanura reka mbyoroshye mbe ndetse turakumva neza shadaga yavuze ngo byoroshye gute byoroshye abaretse agende gake agende buhoro buhoro muri dodani impamvu mbivuga ubushize umenye ko twita yariyo twakeshaga ko yageze i Rwanda rwose kuri iyi foni ho bikuye kwe wapi twabikuye i Rwanda ikigaragara diru yabaye insazi ubu noneho hari mu kazi mbye barambwiye ati kandi umanuke ibyo bintu by'iyandika ryawe uba ugabanyije ibyo ntaho wabimubwira kuko ni umuntu mukuru no kwandika ashobora kuba bikora igihe wenda afite umwanya akazi kakaba kabaye kenshi gusa nyine ngewe ndwanaho uriya yanditse abankoreye umuti umuntu wamubuza kwandika yabanyiciye akazi pe ariko igihari nuko inkuru y'u Rwanda yatinze kuza ubundi bitajyaga bitinda bityo hashobora kuba hari ibiganiro byateje impaka umwanditsi akaba yibaza ati nandike se ko muvuze ko cyangwa mbe ndetse muracyavuga ko atahantu rero birasaba ko turebe uko turi bwandike kuko amakuru ahari iki gihuha abantu kigihari kivuga ko n'inyeshyamba zagiye zibaye iki gihuha kibaye ari inkuru nyayo byagorana kwandika uyu mwanzuro cyangwa se ibyavugiwe mu nama byagorana kubera ko kubwira inyeshyamba bati mwe ntimuze kugaragara mu baje aha kandi mujye kubahiriza ibyavugiwe aha kuko mwabyumvise izi nyeshyamba hambere zatubwiraga ko ibintu byaganiriwe badahari bitabareba ukuntu rero bari bugaruka bakatubwira bati noneho bitatureba ibyaganiriwe tudahari noneho biratureba ibyo ni kimwe usibye ko inyeshyamba ibyo bitabuze inyeshyamba kuko inyeshyamba se ziba ziramiriki ba mahirwe ku bintu ibyo mwavuga byose basanze guceceka no kwemera ko bagiye ari byo bitanga amahirwe ngo nibyo bari bukoreshe
ariko nyine ikibazo cyo kirahari pe cyangwa abananiye kwivangura kumenya kuvuga ngo ni wowe wari wagomba kubahiriza Seserof ariko wagomba kuyubahiriza yari kisekedi kunyeshyamba zavugaga ko zitayize nuza no kura muri rero ntuzasabaga kuyubahiriza bavuze imanda zirwana leta irasinya ntabwo inyeshyamba zigaragara bivuga ngo mu mpande zirwana hari azavugwaga ubundi imyanzuro nk'iriya ivuga amazina y'ibintu ubundi igenekereje umwara kwihakana kandi ibyo birimo kuba ariko nanone ubwo Lorenzo aheruka mu Rwanda twivuge ko yahitiye n'ikinshasa wasanga ari byo baganiriye na Tshisekedi cyahise bituma wenda na Kayikwamba yagezeho akaba abantu ibamba cyangwa yaramubwiye ati wenda ku yindi nama ikurikira hari abo twifuza gutumira nubwo baza mu buryo bw'ibanga ariko bakazaza kunyeshyamba se nazo zivura ko amasezerano y'ibanga atigeze abaha amahirwe ariko nibyo nta mahirwe yabahaye ntayo barabihakanye nushaka nahere ni nacyagihe babatera umwaka n'amezi abiri bari muri ibyo bategura iyo plan abari mu nzira bataha bakaba barabateye bazize amasezerano y'ibanga kandi baba barabivugaga koko mugani wabo buryo iyo bavuze ikintu uba waniteje n'urushinge rushimangira intego ni mu kwikingiza ukanishimangiza cyangwa bageze muri iyi myanzuro n'ubundi ruhande rwa Kongo ravuga ati abo bantu bakatiye ahubwo kuba umwe abaduhaye tukajya kubashyira mu bikorwa igihano bakaba bari abantu se bababwiye kwa Lorenzo se Lorenzo yabakoze hasi abagiye gutuma kinshasa ari uwo afite uri kurwana muri Kongo baba mushimuse se nk'uko bashatse kubigerageza muri Zimbabwe Zimbabwe ariko batangaga Kabila. Kimwe si umufatanya w'abanyabyaha. Asanga Lorenzo akoze ubwa Samia Suru. Yabakoze hasi pe. Generali yabatubanye kopo. Hariya si generali ra? Cyane. Ubwo generali yabiko. Yakihakana abantu basangiye umwuga. Harya ubwo mubakatiwe hagiye Mondera. Leto na koroneri bose liste ko barimo ra liste ko barimo ya 26 kugeza kuri uriya wejo ubundi liste kiri ko nari parakatije aba niba ya liste ariyo yagiye bose bariho kuri yari ko numva aba bafite wa mugani sibyo mwaba turugije sarambwe aba bose barakatije ariko kadutegereze turebe uko biri kose uyu mwanzuro uri buzi uraza ufite inkuru kuko hari ikirimo kuba hari ikirimo kuba kitoroshye kitoroshye hanyuma ikindi numvise n'aba bapasiteri basambana ibi bintu bibaye ari byo ntabwo inkuru yaba ari uko ari pasiteri inkuru yaba ari uko ari ADPR yaba ari idini yaba ari uko ari umugabo wangije urugo rw'undi amategeko ntagire icyo abikora gitifuye gutwara umugore bikaba bikiraho nta nzego z'ibanze zijemo ariko bibara amakosa none si inzego z'ibanze umugore akiburana abagabo haba haburana umuyobozi n'umugabo iyo umugabo agutwariye umugore bihinduka ikosa sikondeje ubundi si ntitwari turi kuvuga ibyo mu dogiteri watwaye umugore w'abandi ukavuga ngo nta kibazo ngo ntabwo umuntu bamutwara njye uko ndimo mvuga niba hari ibyo utwara umugore si umugore baramwanura cyangwa umugabo ni kagito ahubwo icyabaye muri ubwo buryo babikoramo niba hari icyo byangije mu buryo bw'amasezerano niba abasezeranye umwe yaraciye undi nyuma nagenda asa nk'ubutane kuko amasezerano yarize ate ariko hari icyo byangije mu myemerere abana b'imana myemerere rero ibyo bintu ntibigize amategeko bigize ADPR niyo mpamvu byabaye maze urumva hanyuma wabonye we yaramaze uwo mugabo niba nawe atarabashije gutuma umugore we atajya kurongorwa handi nawe yaramaze ibyo bintu amati ibyo byabaye inkuru nuko ngo byitwa ADPR ninde wabwiye se ko badakora ibyaha ariko kumva ba abapasiteri n'abashumba barimo buri wese ashima utundi umugore ni ubukunguzi nyine ubusanzwe mu kinyarwanda si iby'i Rwanda byongeye muri paruwasi imwe
Uundi saja mgu wahuri kese wa mtura jipe. Chibura babe bafa kure basi. Waru paruwasi yaru siso se kutuwa ruinya katare. Ya wa ya mtiwe nichi. Mbo nichi gara araba pastor wa tukwa rogure wa diakoni. Diakoni akaba yifiti umugore rwose nyura mwiza. Kaja umugore ati ngwino ngusengere dore umugabo wawe hari imyuka itari kuza neza ubwo. Akamujyana muri control. Gutekinika. Ibyo byose ni ugupagana inkundi. Ni nk'abandi bagabo bose ubwo umuntu kigaragara abantu baba bamwita umukirisitu w'inyangamugayo. Ariko ari umupagana uri mu rusengero. Nge niho mbibona ikibazo. Ibisigaye byose nta magambo pe. Kuri ADP irasabwa gukura urwo rukungu mu masaka. Mariza Munda. Kurya umugore yahise ahava aragenda na cyane ko uwo Mariza Munda yari yaramaze kumutera inda. Yamaze no kubyara. Ibyo rero bavuga noneho yabibonera gihamya. Kubera ko umugore wabyaye. Niba ibyo abura navuga ko hari ingaruka byagize nabiregere ajye mu mategeko basuzume bare ni uwo mwana ari uwo mushumba. Usibye ko n'idini rishaka guca akajagari. Ya bisuzume.